Umukiza arahenda henda abanyara odokia ngobemeri na miheruka imbabazi zikiriho Yerusalemu rambabaje kubwa kwangu mukiza Yesu Nonusiga yuru musaka kubwa kwirengagiza kwawe Habonetse imitwe ibiri umushingi yakubyandise Nabarimo nabo bagashika badashitse ngo bagere ku rugero rw'umuntu ahubwo bagere ku rugero rw'igihagararo cya Kristo kuko ariwe ushyitse kuruja byose. Imana rero itwifuriza kugira ubukristo bushyitse. Tukaba mu itorero ryayo dushyitse kandi n'itorero naryo rikabaho rishyitse mu by'Imana. Ntabwo Imana yifuza yuko hari ijambo rijya rikoreshwa mu gisore avuga ngo iri muradi. Ngo uko byaba biri kose. Ntabwo Imana ipfuko byaba biri kose ahubwo Imana yifuza ibishyitse nawe ikagushakamo ubukristo bushyitse. Mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 11 hari amagambo atubwira ijambo ubukristo cyangwa se izina abakristo aho ryakomotse. Ndahera ku murongo wa 22 ngana ku murongo wa 26 hati iyo nkuru irumvikana igera mu matwi y'itorero rya Yerusalemu batuma Barinaba muri Antiyokiya asohoyeyo kandi abonye ubuntu bw'Imana aranezerwa abahugura bose ati mugume mu mwami Yesu mumaramaje mu mitima yanyu kuko Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera abantu benshi bongererwa umwami Yesu bukeye avayo ajya gushaka agitaruso gushaka Sawuli amubonye amujyana muri Antiyokiya bamarayo umwaka wose baterana n'ab'itorero bigisha abantu benshi kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiriye kwitwa abakristo. Mbere yuko ubutumwa bugera muri Antiyokiya bitwaga bigishwa ariko ubutumwa bugeze muri Antiyokiya nuko abantu baho bamaze kwakira ubutumwa bwiza itorero ry'i Yerusalemu ryumvise rituma Barinaba muri Antiyokiya nawe ngo agezeyo abona ubuntu bw'Imana aranezerwa. Aba bantu bari bashyikiwemo n'ubuntu bw'Imana abahugura bose ati mugume mu mwami Yesu mumaramaje mu mitima yanyu abantu bo muri Antiyokiya bari bamaramaje mu mitima. Ikindi na Barinaba wari umubwiriza wabo yari umunyangeso nziza kandi wuzuye umwuka wera bivuge ngo imbuto z'umwuka urukundo ubugwaneza kwihangana kwirinda n'ibi amahoro ndetse izo mbuto zari muri Barinaba ngo maze bituma abantu benshi bongererwa umwami Yesu binyuriye muri izi mbuto mu buyobozi bw'umwuka wera. Abantu babonye abo bantu basa na Yesu mu mico basa na Yesu mu migendere maze baravuga ngo aba ni abakristo. Noneho Imana itwifuriza kugira ubukristo bushyitse. Ubukristo bushyitse bugizwe n'ibintu by'ingenzi bibiri ariko nabyo bigizwe n'ibindi. Icya mbere gituma umuntu ashyika reka dusome mu gitabo uko ushyitse ari Yesu kandi turarikirwa kugira ubukristo bushyitse bugeze ku rugero rw'igihagararo cya Kristo. Reka tumve igitumye Yesu akwiriye kutubera icyitegererezo. Luka igice ni cya 2 umurongo wa 52 hati Yesu akomeza kugwiza ubwenge abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Yesu akomeza kugwiza ubwenge kandi abyuka ashimwa n'Imana n'abantu. Mbere yuko tugira ubusobanuro dutanga reka dusomye n'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 24 umurongo n'uwa 16
uyu ni Pawulo ati nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandega ikibi ngirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Pawulo yarahirimbanaga kugira ngo agire umutima utamurega ikibi yagirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Kugira ngo ube umukristo ushyitse ni ukubaho ushimwa n'Imana n'abantu. Kugira ngo ubeho ushyitse mu Kristo bigusaba ibintu bibiri bikomeye: kubaho ushimwa n'Imana kandi ukabaho ushimwa n'abantu. Ndetse na Pawulo wari umukristo muzima nawe yarahirimbanaga kugira ngo agire umutima utamurega ikintu cyose agirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Rero umukristo ushyitse ni umuntu ubaho mu isi agashimwa n'Imana kandi agashimwa n'abantu. Ese byaba biteye kugira ngo umuntu abeho mu isi ashimwe n'Imana kandi ashimwe n'abantu? Izo ni ingingo ebyiri zikomeye, ariko buri ngingo nayo ifite utugingo tuyigize. Ngaho reka turebe gushimwa n'Imana. Imana ireba mu mutima, Yesaya 66:6. Kugira ngo Imana igushime yo ireba mu mutima, birashoboka yuko umuntu yakwitwararika imbere y'abantu, birashoboka yuko umuntu yagira uko yigaragaza imbere y'abantu, nyamara Imana yareba mu mutima yasanga hadashyitse bikaba bibaye ikibazo. Yesaya 66:6, Imana aho ishima ni mu mutima, niho igireba maze ikanyurwa. Umurongo ni wa kabiri, kuko ibyo byose ukuboko kwanjye ariko kwabiremye bikabaho byose, ni ko Uwiteka avuga. Ariko uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse. Umuntu Imana yitayeho ni umukene, ntabwo ari umukene w'ibijumba n'ibishyimbo cyangwa se w'imyambaro n'ibindi, ahubwo ni umuntu wumva mu mutima we akeneye kwemerwa n'Imana. Uwo mukene ufite umutima umenetse, Imana yigiye kureba mu mutima ibigendereye kurebamo ibintu bibiri. Iyo ngingo ya mbere ikomeye yuko Imana yita ku mutima nayo igizwe n'ibintu bibiri bikomeye, kandi muri ibyo bintu bibiri buri kintu nacyo gifite ingingo zacyo. Icya mbere Imana ijya kureba mu mutima ni ukubonera. Imana ireba mu mutima ariko ikaba ishakamo kubonera. Biranditse mu gitabo cya Matayo igice cya 5:8, hahirwa imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana. Iyo ni inyungu yo kubonera mu mutima. Imana yifuza umutima wawe yuko wabonera kugira ngo uzabone Imana. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, Imana yifuza ko mu mutima wawe habonera kuko ari ho hakomokamo iby'ubugingo. Ni Imigani igice cya 4:23, hati rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa kuko iby'ubugingo ariho bikomoka. Inyungu ya gatatu yo kubonera mu mutima iboneka muri Yesaya igice cya 35:8, hati hazabaho inzira nyabagendwa, kandi hazabayo inzira nyabagendwa, iyo nzira izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo ahubwo izaba iya ba bandi. Inyungu ya gatatu yo kubonera mu mutima nuko iyo uboneye mu mutima ubasha kugenda mu nzira y'Uwiteka, mu nzira ijya mu ijuru, inzira ifunganye uyigendamo neza utayobagurika. Iyo wanduye mu mutima urayoba, inzira z'Uwiteka ntushobora kuzinyuramo. Byanditse muri Hoseya igice ni igiheruka cy'iki gitabo cya Hoseya. Reka turebe Hoseya igice cyaho ni icya 14:10. Abandi mu zindi bibiliya n'9:9 hati uzi ubwenge wese niwe uzitegereza ibyo, uwitonda wese niwe uzabimenya, kuko inzira z'Uwiteka zitunganye kandi abakiranutsi bazazigenderamo, ariko abacumura bazazigwamo. Umuntu ufite umutima wanduye nubwo yaba yageze mu nzira y'ukuri ayigwamo. Ni ikibazo
dukwiriye kugira umutima uboneye. Umuntu yafite umutima uboneye hari indi nyungu akuramo. Zanditse mu Baroma igice ni icya gatanu umurongo waho n'uwa mbere hatiki haravuze ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe n'ubuntu ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Umuntu iyo afite umutima uboneye ajya ku Mana afite amahoro. Byanditse mu rwambere rwa Yohana igice ni cya gatatu umurongo wa 21 ahavuze ngo bakundwa imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana. Iyo umuntu afite umutima uboneye azabona Imana kandi azabona ubugingo agendera mu nzira z'Uwiteka atayobagurika kandi ntago abasha kugwa muri izo nzira. Ikindi nuko agira amahoro ku Mana kandi agatinyuka kujya imbere y'Imana kuko Imana imubona ikamwishimira. Rero uwo nufite umutima uboneye. Uyu mutima urangwa n'ibintu bitandatu bikomeye. Icya mbere ni umutima ukunda ukuri. Ijambo ry'Imana muri Yohana 17 umurongo wa 17 hati ubereshe ijambo ryawe ni ubereshe ukuri, ijambo ryawe ni ryo kuri. Yesaya 66 umurongo nuwa kabiri ahavuze ngo uwo nitaho ni umukene ufite umutima umenetse kandi agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye. Umuntu ukunda ijambo ry'Imana utajya guhinga kandi hari amateraniro y'itorero. Umuntu utajya mu bucuruzi kandi itorero ryapanze amateraniro. Umuntu wumva ijambo ry'Imana riri kuvugirwa akumva rigiriye inyota kandi akumva rikunze, akumva yashyira mu bikorwa ibyo rimusaba abayujuje icyangombwa kimwe cyo kugira umutima uboneye. Icya kabiri, umutima utihorera. Umutima uboneye ni umutima utihorera. Wanditse mu gitabo cy'Abaroma igice ni cya 12 umurongo wa 17 19:20 hati ntimukiture umuntu inabi yabagiriye. Mwirinde kugira ngo ibyo reka ndangirizaho ntimukiture umuntu inabi yabagiriye. 19 hati bakundwa ntimwihoranire ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo. 20 ahubwo umwanzi wawe nasonza umugaburire nagira inyota umuhe icyanywa. Umutima utihorera iyo ufite umutima utihorera uba wujuje icyangombwa cya kabiri cyo kujya kugira umutima uboneye. 3 umutima ubabazwa n'ingorane z'abandi kandi ukifuriza abandi byiza ukanishimira ibyiza by'abandi. Nacyo ni icyangombwa kiranga yuko waba ufite umutima uboneye. Byanditse muri iki gitabo cy'Abaroma 12:15 hati mwishimane n'abishima murirane n'abarira. Iyo wishimira ibyiza by'abandi ukifuriza abandi byiza. Umwana wa mugenzi w'umuturanyi wawe yatsinze kandi wawe atatsinze ukumva unejejwe n'uko nawe yatsinze aho kugira ngo bose batsindwe. Wabuze akazi mugenzi wawe akakabona ukavuga ngo aho kugira ngo tube abashomeri babiri ni Imana ishimwe kuko wakabonye. Uwo mutima wishimira ibyiza by'abandi wifuriza abandi byiza kandi ukababazwa n'ingorane z'abandi ni umutima uboneye. Icyo ni cya gatatu. Icya kane kiranga umutima uboneye ni umutima utagira uburyarya cyangwa uburiganya. Wanditse muri Zaburi 32 umurongo waho reka dusome ku murongo wa kabiri haragira hati uwo ni umutima uboneye hati hahirwa umuntu Uwiteka atabaraho gukiranirwa umutima we ntube mu buriganya. Naho Zaburi ya 15 umurongo wa 12 aho bavugaga uzatura mu ihema ry'Uwiteka agahagara ku musozi wera w'Uwiteka nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Uwo muntu utagira uburyarya n'uburiganya afite umutima mwiza. Ni icyangombwa cya kane cyo kugira umutima uboneye. Icya gatanu ni umutima utagambirira ibibi. Byanditse mu gitabo cy'Imigani 24 umurongo wa 8 naho hati ugambirira gukora nabi abantu bamwita umugira nabi. Ugambirira gukora nabi
bamwita umugira nabi umuntu ugambirira gukora icyaha ukabipanga ubufite umutima mubi umuntu ugambirira kugirira nabi mugenzi we ukamenya uko uzabihisha bagiye kubibona ukamenya uko uzasubiza babikubajije ukagambirira gukora nabi ububaye umugira nabi uwo mutima ni mubi rero icyo ni cyangombwa kindi kiranga yuko umutima ubaye mubi noneho icyangombwa cya gatandatu kiranga umutima mwiza ni umutima wimenyaho ibibi ukimenyaho amakosa n'ibyaha warangiza ukababazwa nabyo nabwo ukaba ugize ikindi cyangombwa kikwerekeza ku kugira umutima uboneye byanditse mu Bakorinto ba kabiri igice ni cya 13 umurongo wa 5 ngaho ni mwigenzura ubwanyu ni mwisuzuma ubwanyu mbese nti mwimenya umuntu ukora ibibi yarangiza ntiyimenye umutima w'uburwayi Zaburi 51 umurongo ni wa 3 kuko nzi ibicumuro byanjye ibyaha byanjye biri imbere yawe iteka reka turebe ni Zaburi 51 umurongo ni uwa 5 abandi ni kuwa 3 biraterwa na bibiri bifite kuko nzi ibicumuro byanjye ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka we yarabimenye uyu muntu umaze kumenya ibicumuro bye ukamenya yuko wahemutse umugabo atarabikubaza ukamenya yuko wababaje umugore wawe atarabikubaza ukamenya ko wababaje umuturanyi atarabikubaza nawe ukabubizi uwo mutima wimenya ibibi noneho ugatera n'intambwe yo kubabazwa nabyo uwo mutima uba uri mu nzira yo kubonera haranditse muri Zaburi ya 38 umurongo ni wa 3 kuko imyambi haranditse ngo nsobe ku murongo wa 4 nta hazimaho mu mubiri wanjye kubw'umujinya wawe nta mahoro amagufwa yanjye afite kubw'ibyaha byanjye kuko ibyo nakiraniwe bindemereye bihwanye n'umutwaro uremereye unanira inguma zanjye ziranuka kandi ziraboze kubw'ubupfu bwanjye uyu we ngo yari yabuze amahoro mu magufwa ye abura amahoro uyu muntu babazwa n'ibyaha bye yanditswe mu gitabo cya Yeremiya igice ni cya 31 umurongo waho ni wa 19 hati nukuri namaze guhindurwa ndihana kandi namaze no kwigishwa nkubita ku nikubita ku matako naramwaye ndetse nkurwa n'isoni kuko nari mfite umugayo w'ubusore bwanjye amaze kumenya ibyaha bye yaramwaye kandi akorwa n'isoni mwisi hari abantu bajya bakora ibyaha yaba yateye intambwe yo kubimenya yarangiza akajya byirata ngo namututse ndamutokoza babaho ngo namwihanije ngo uyu munsi yamenye uwo ndiwe barahari umugabo akamara gukubita umugore ngo noneho wanyumvisha wamenye uwo ndiwe ni ikibazo kuba wakoze ibibi warangiza ukagenda uri kubyihara nkaho wakoze ibyiza uburwayi mu mutima haba handuye ubwo rero umuntu ufite umutima uboneye ni umuntu uzi kwimenyaho ibyaha kandi akabasha no kubabazwa nabyo ari nabyo bitera kwihana uko kubabazwa nabyo mu gitabo cya Yeremiya igice ni cya 6 umurongo wa 15 bavuze iby'undi muntu we ngo igihe bari bamaze gukora ibizira baranditse ngo mbese nta soni bagize bamaze gukora ibizira oya ntago bakozwe n'isoni haba no guhonga mu maso nicyo gituma bazagwa mu bagwa igihe nzabahagurukira bazagwa mu bagwa igihe nzabahagurukira bazaba imirara abo bantu bazaba imirara abo bantu bakora ibyaha ntibagire n'isoni rero kugira umutima uboneye nguko nguwo umutima Imana igushakaho iyo ushaka gushimisha Imana ukunda ukuri ku ijambo ryayo iyo ushaka gushimisha Imana wirinda kugira uburyarya ukirinda kugambirira ibibi kandi ukirinda kwihorera warangiza ukababazwa n'ingorane z'abandi ukishimira ibyiza by'abandi ukanabibifuriza warangiza noneho ntugambirira ibibi kandi ukamenya ukimenyaho amakosa ukavuga ngo aho njye mpagwa ibi byaha muri kuvuga nsanzwe mbizi kandi ukaba warabiririye byarakubabaje rero ubuteye intambwe ya mbere yo kwemerwa n'Imana ukaba ufite umutima uboneye
ikinyuranyo cyo kugira umutima uboneye ni umutima wanduye. Ubwo ni umutima wihorera, ubwo ni umutima ugambirira ibibi, ubwo ni umutima utajya wimenyaho ibibi banabikubwira, ahubwo ukabarakarira nyamara ari ubufasha bari bakuzaniye. Ubwo ni umutima ugira uburyarya, ubwo ni umutima wirata ibibi, ubwo rero uba wanduye. Rero ingorane ugira ni uko uwo mutima urakuriganya. Yeremiya igice ni cya 17 umurongo wa 9, umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana, kandi ufite indwara ntiwizere gukira. Wa mutima wanduye utujuje bya byangombwa by'umutima uboneye, burya ujya ushukana nyirawo ukajya kwiba ariko ukavuga ngo ntawakubonye. Umuntu akajya gusambana yarangiza akavuga ngo ntawamubonye. Se koko ntawa abayabonwe na bangahe usambanye? Abayabonwe na batatu, nubwo abandi batamubona ariko batatu bo baramubona, sibyo? Imana iramubona nawari nawe se ntababizi, naho uwo basambanye yarangiza ati ntawagenje ute baba bakubonye. Umutima uragushuka, uwo mutima mubi urusha ibintu byose gushukana. Umuturanyi yagushuka, umubyeyi yagushuka, umugabo wawe yagushuka, umwana yagushuka, ntibikubuze kujya mu ijuru. Ariko umutima wawe ugushutse ntabwo wazajya mu ijuru. Ubwo rero ubuhuye n'ingorane. Ariko uwo mutima uhumanya umuntu, byanditse muri Mariko igice ni cya 7:21, ahanditse ngo ibiva mu mutima w'umuntu nibyo bimuhumanya: ubuhehesi, ubusambanyi, ibitutsi n'ibindi bibi byinshi biva mu muntu nibyo bimuhumanya. Iyo umuntu afite umutima mubi bimutera guhumana, kuko n'ibikorwa bye biba bibi, n'amagambo akaba mabi, n'imico ikaba mibi. Ubwo rero icyo ni cyangombwa cya mbere, kugira umutima uboneye kugira ngo ushimwe n'Imana. Kabiri, ushobora kugira umutima uboneye ariko ukabura ikintu cy'ingenzi, aricyo ngiye kuvuga. Kugira ngo Imana ije kureba umutima ikabona kubonera, igirebamo no kwizera. Cya kabiri Imana ireba umutima ni ukwizera. Ndatanga urugero rumwe, ni ibyakozwe n'intumwa igice ni icya 10 umurongo murahera ku wa mbere, ntabwo ndi busome yose, ariko ubwo muzasoma igitekerezo gihari kiravuga ibya Koroneliyo. Hariho umuntu w'i Kayisariya witwaga Koroneliyo, umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiana. Yari umuntu w'umunyadini wubahana Imana n'abo mu rugo rwe bose, wagiriraga abantu ubuntu bwinshi, agasenga Imana ubudasiba. Abona ku mugaragaro mu iyerekwa marayika w'Imana yinjiye iwe nko mu isaha ya 9 y'umunsi, aramuhamagara ati Koroneliyo, aramutumbira aratinya. Muzasoma, marayika aramubwira ngo natumire Petero, ko yari umuntu ufite umutima mwiza wita ku bantu akanubaha Imana kandi w'umunyadini. Kubera icyo atumiye umuntu ngo ajye kugira ibindi amubwira? Kwizera kwe hari cyaburagamo. Umuntu abasha kugira umutima uboneye ariko yagira kwizera gupfuye, Imana nabwo ntiyishime. Turi kujyana. Koroneliyo yari afite umutima mwiza, yagiraga ubuntu, yewe mu byo yari azi yubahaga Imana, ariko Imana ntirakanyurwa, ahubwo yifuza yuko yatera intambwe ya kabiri kugira ngo abashe kunezeza Imana mu buryo bwuzuye. Rero umuntu abasha kuba imfura, hari abantu b'imfura bafite imico myiza, basengera mu Gaturika, abandi wenda batanasenga, abandi basengera mu Badive, abandi basengera mu Bapeni, abandi basengera mu madini atandukanye, bakaba baboneye mu mico, wababona ukabona baboneye, wenda ari indemano, ari uko bavutse, ari uko barezwe, barabyanduye hirya no hino, abo bantu bariho. Ariko ufite iyo mico myiza ariko kwizera kukaba gupfuye, ntabwo wakizwa. Mu mutima haba hakiburamo ikintu ngo unezeze Imana. Byanditse mu gitabo cy'Abaroma igice ni cya 10:9, haranditse ngo Abaroma 10:9 hati: niwatuza kanwa kawe yuko Yesu Kristo ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye uzakizwa. Kuko umutima ari w'umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ari k'umuntu yatuza agakizwa. Umuntu abasha kubonera mu mutima ariko atizera neza agakiza ntakabone. Ubwo rero Imana iyije kureba mu mutima
ikeneramo no kwizera. Kwizera rero kugizwe n'ibintu bitatu bikomeye ari byo ngiye kuvuga. Icya mbere Abaheburayo 11 umurongo wa mbere, kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza yuko ibyo tutareba ari iby'ukuri. Icyo ni icya mbere kiranga kwizera, kumenya ibyiringirwa, kumenya yuko Yesu Kristo ari umukiza w'abanyabyaha ni ibyiringirwa, kandi ibyo ukabimenya udashidikanya yuko nawe ibyaha byawe ubimuzaniye yabihanagura. Kumenya yuko atanga imbaraga y'umwuka wera ifasha umuntu gutsinda ingeso mbi zamubase no kumumenyereza ibyiza atamenyereye. Ibyo ni ibyiringirwa. Kumenya yuko abapfuye bazazuka n'uwawe waba yarapfuye ukabyiringira udashidikanije. Kwemera ukamenya yuko abana b'Imana bazajya mu ijuru bakabana n'Imana iteka ryose ni ibyiringirwa. Kumenya yuko twaremwe n'Imana tubeshwejweho nayo nibyiringirwa. Ubwo nibice yamvuze namwe muzongeraho ibindi. Kwizera ni ukumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba. None se weho iyo akaga kakugezeho urizera? Imiryango ihagurutse bagashaka kubuza ubutumwa bakaguca, wakwizera? Ibyiringirwa kw'Imana iri bukugoboke? Mbese igihe waguye mu cyaha no mu ikosa wumva nawe amaraso ya Yesu yagukiza? Kumenya ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, icyo ni kimwe. Icya kabiri mu kwizera turagisoma muri iki gitabo intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza. Ubwo turasoma mu kigisho kivuga n'ubundi kwizera, harimo amagambo abiri nshaka kuvuga kugira ngo iyi ngingo tuyiveho tujye kureba uko twashimwa n'abantu. 548 ni igitabo cya kabiri, haranditse ngo la foi, kwizera une definition, ubusobanuro, il faut enseigner la foi, une foi salvatrice, hagomba kwigishwa kwizera, kwizera gukiza. La définition de cette foi en Jésus-Christ peut se résumer en quelques mots. Ubusobanuro bw'uko kwizera muri Yesu Kristo dushobora kubuhinira muri aya magambo: c'est le mouvement de l'âme par lequel l'homme tout entier s'abandonne à la garde et à l'autorité de Jésus-Christ. N'urugendo rw'umutima rutera umuntu uko yakabaye kwiyegurira cyangwa se kwirundurira mu burinzi bw'Imana no mu butegetsi bwa Kristo. Kwirundurira munsi y'uburinzi bw'Imana no mu butegetsi bwa Kristo. Ngaho reka turebe. Kwirundurira munsi y'uburinzi bw'Imana byanditse mu Baheburayo igice ni cya 10 umurongo wa 38 ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Ubu turiho ariko umuntu azi uko abeshejweho nuko afite inkicumi. Mbese reka nsobanure ibi neza. Mu buzima bw'iby'umubiri no mu buzima bw'iby'umwuka umuntu akwiriye kwishingikiriza ku Mana ngo abeho. Ntawakora ibyiza atabishobojwe n'Imana, ntawabona ijuru atarihawe n'Imana, ntawashobora gukiranuka atafashijwe n'imbaraga y'Imana, ni mu buryo bw'umwuka. Ntawareka icyaha Imana itamufashije, ni mu buryo bw'umwuka. Ariko no mu buryo bw'umubiri umuntu abeshwaho n'Imana ufite kwizera. Ngaho reka twibaze iki kibazo. Mbese umunsi waramutse ufite inka 20 ukaba ufite amasambu menshi, ukaba wejeje ibigori imifuka 20, ufite ibijumba n'imyumbati, ukaba ufite amafaranga nka 2,000,000 ya argent de poche, mu mutima wawe ubwo sinzi uko haba hameze, nawe urabyipimaho. N'umunsi waramuka icyo ufite utezeho amakiriro, icyo uri kureba mu bigaragara ari amafaranga 500, iyo minsi irasa mu mutima irasa, ufite byinshi n'uwakuvugaho ntawapfa kugukoraho, si byo se? Ariko waramutse ufite amafaranga 500 yonyine, umuntu akagusitaraho akagucira mu maso wavuga uti ntakubitirwa ubusa ukigendera. Ariko ufite 1,000,000 ku mufuka wakwihanagura ukagenda, ntabwo byoroshye. Wamubwira uti menya utazondiwe.
umukiranutsi w'Imana abeshwaho no kwizera. Iyo afite byinshi abazi yuko ibyo byinshi atabirya atabigiriramo umugisha Imana itamufashije. Hari umuntu ushobora kugira ibihumbi 500 kandi akabwirirwa, sibyo? Kandi hakabundi udafite n'ijana mu mufuka uwo munsi akarya, ntibibaho se? Umukiranutsi w'Imana ajya abeshwaho no kwizera. Kwizera rero gutera umuntu kwishingikiriza mu bushobozi bw'Imana. Waba ufite byinshi ukabishimira Imana, ariko ntubone imibereho yawe ushingiye kuri ibyo byinshi, ahubwo ikaba ishingiye kuko Imana ihari. Kabiri, ufite bike nawe ntiyihebe igihe Imana ihari, sibyo se? Nawe aba afite kwizera, akabazi yuko Imana iri bumugaburire, akabazi yuko Imana iri bumwambike, akabazi ko Imana iri bumurinde na bwa burwayi na za mpanuka, kuko afite kwizera. Noneho icya gatatu, umuntu ufite kwizera yirundurira munsi y'ubutegetsi bwa Kristo. Byanditse muri Yakobo igice ni cya kabiri umurongo wa 17 kugeza 22, ngo kwizera kutagira imirimo kuba gupfuye. Rero iyo umuntu afite kwizera yirundurira munsi y'ubutegetsi bwa Kristo, ashaka iby'Imana yamuze imushakaho ngo abishyire mu bikorwa, byaba bikomeye byaba byoroshye. Ngaho reka dutange urugero. Mbese umuntu watukanye mu rugo, ukava mu rugo watutse umugore wawe, urumva byakubuza kubwiriza, ukagera mu materaniro bati rero uyu munsi niwe uratubwiriza, byakubuza buri wese yibaze yisubize. Nibwira yuko abenshi yumva bitamubuza, abenshi ntibyababuza. Uwasambanye ashobora gutinya ugiye no kumusura akaba yaguhunga, sibyo? Ariko umuntu watukanye we guhagarara akabwiriza yumva nta kibazo kigenje ute kirimo. Iyo umuntu afite kwizera ntagabona icyaha ari gito, ahubwo icyaha abona ari kinini, kuko iby'Imana isaba uwakoze icyaha kinini n'ibyo isaba uwakoze gitoya. Ni ukukimenya, ni ukubabazwa nacyo, ni ukugisabira imbabazi, ni ukutagisubiraho, kandi akizera yuko akirizwa muri Yesu. Ubwo abantu bose Imana kubabarira uwakoze icyaha kingana no gutukana byayigora nk'uko yababarira uwakoze n'icyo gusambana. Ubwo rero twe kujya tugira icyo dupfobya, ariko n'uwakoze icyaha Imana byayorohera kubabarira uwasambanye n'uwishe umuntu nk'uko biyorohera kubabarira uwatukanye, igihe yujuje ibyangombwa bisabwa bihana. Rero ufite kwizera akora iby'Imana imusaba atabinyuze ku ruhande, kandi ntagire icyaha asuzugura ngo abone ari gitoya. Ngaho reka turebe abantu abazi umubu bashyire hejuru. Murakoze. Abazi intare ni bakeye, nanjye sindayibona ku ishusho. None mbabazi, intare n'umubu gifite imbaraga nyinshi ni iki? Ni intare. None se ikica abantu benshi ku isi ni iki? Ni umubu. Ubwo icyaha gitoya kishobora kukwica nk'uko umubu wica abantu. Buriya ibyaha bizarimbuza abakristo benshi ntago ari ibyaha wabakiraho iteka muri rusange. Ni n'ibyaha nawe wavuga ute si icyo nacyo umuntu yakimuhora, sibyo? Bishobora kuzaturimbuza bikarimbuza benshi ibyo byaha bitoya nk'uko umubu nubwo ari mutoya ujya uhitana benshi binyuriye muri malariya. Ntago nshaka kuvuga ngo ibyaha binini byo ntibizarimbuza benshi, nabyo bizabarimbuza, ariko abakristo hari igihe baba barateye intambwe yo kureka ibyaha binini, ariko ibitoya bakaba bakibona byo bitagize icyo bitwaye. Rero dukwiriye kugira kwizera kwanga icyaha, gukora iby'Imana twifuriza byose, kwizera kwishingikiriza ku Mana mu buzima busanzwe no mu buzima bw'iby'umwuka, kandi kwizera kwiringira iby'Imana yavuze. Ngaho reka twambuke. Noneho ubwo umuntu ushimwa n'Imana aba afite umutima uboneye kandi akaba afite umutima wizera, maze Imana ikamwishimira. Noneho kwishimirwa n'abantu, byanditse ko Yesu yabayeho akabyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Kandi na Pawulo ngo yashakaga umutima utamurega ikibi agirira Imana cyangwa abantu iminsi yose. Imana iyirebye mu mutima, abantu bo bifuza kureba inyuma mu mico.
Imana ireba mu mutima abantu bakifuza kureba mu mico y'inyuma. Rero mu gitabo cy'Abaheburayo igice ni icya 12 umurongo ni wa 14 ahanditse ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Kugira ngo ubane n'abantu bose amahoro bigusaba kugira umwete. Naho mu gitabo cy'Abaroma igice ni icya 12 umurongo ni wa 18 ho hati nimba bishoboka mu rwanyu ruhande mubana amahoro n'abantu bose. Naho muri Petero wa mbere igice cya 3 umurongo wa 10 haranditse ngo umuntu ushaka kubona iminsi myiza ngo abuzuru rimirwa rutavuga iby'uburiganya n'iminwa ye itavuga iby'ubugoryi ngo kandi ashaka amahoro ayakurikire abone uko ayashyikira. Reka dufatanye ibi bintu bitatu tubisobanure. Gira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro. Nimba bishoboka ku rwawe ruhande ubana amahoro n'abantu bose kandi ushaka amahoro uyakurikire kugira ngo ubone uko uyashyikira. Ngaho reka twibaze, mbese uwo mwete ni uwuhe? None se nimba bishoboka ku rwawe ruhande ni gute? Zirikana ko nimba bishoboka ku rwawe ruhande nimba bitagutera kwica amahame y'iby'Imana ujye ubana n'abantu bose amahoro. Mbese icyo wakora cyose ngo ubane n'abantu bose amahoro nubwo byagusigira igihombo ariko bikaba bitaguteye kwica amahame uzagikora. Nicyo Pawulo avuze ngo nimba bigenje gute? Nimba bishoboka. Icyo wakorera umuntu cyose kitabangamiye amahame y'iby'Imana ariko kikaba cyatuma amahoro aza uzagikora. Ubwo nimba bishoboka ku rwawe ruhande ubane n'abantu bose amahoro. Naho Petero ati ashaka amahoro ayakurikire kugira ngo abone uko ayashyikira. Rwa mbere rwa Petero 3:10-11. None se ubwo muri kumva amahoro ahagara aba hamwe ikintu bakurikira nacyo kiba kigenda. Amahoro yasiga mu rugo umudamu mwumvikanye mwasetse ukamusezeraho neza warangiza wagaruka nimugoroba ugasanga arakaye amahoro yagiye. Sibyo? Umuturanyi n'umuvandimwe mwavuganaga neza hakagira abantu baza bakamubwira ibintu by'ibinyoma bitari byo nawe akabyemera aho mwavugaga neza museka ukabona umushyikirano utangiye kugabanuka amahoro yagiye. Noneho Petero ati umuntu ashaka amahoro ayakurikire kugira ngo abone uko agenza ute uko ayashyikira. None se bayakurikira bate? Ni gute mu ruhande rwawe wabana n'abantu bose amahoro? None se ni gute wagira uwo mwete ni uwuhe? Ugizwe n'ibintu bitatu bikomeye. Igitera umuntu kubana n'abandi amahoro kigizwe n'ibintu bitatu bikomeye. Icya mbere ni ukuba umwiringirwa. Umuhanda ugana ku mahoro wa mbere ni ukuba umwiringirwa. Umuntu utari umwiringirwa kubana n'abandi amahoro biramugoye. Mbese koko nawe uramutse ufite umwana mu rugo usiga amafaranga ugasiga yajyanye kubana nawe amahoro biravunanye? Ufite umugabo ujye uguca inyuma kubana nawe amahoro biroroshye? None se ufite umugore ujye usigira amafaranga yo guhaha akayohereza iwabo yarangiza akakubwira ngo nasanze byahenze warangiza ukajya umenya yuko ajya kuyagura ihene iwabo n'inka kubana nawe amahoro byakorohera? Umuntu iyo atari umwiringirwa aba ari gusiba akayira akabana n'abandi amahoro. Byanditse mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 20:10 ujye ukiranuka ugeze ku gupfa. Umwiringirwa byanditswe muri iki gitabo cy'Intekerezo n'iby'Umwuka bihagaze neza urupapuro rwa 450. Reka turebe 452 haranditse ngo ugomba kuba umwiringirwa ukamera nk'izahabu yatunganijwe. Umukristo byanze bikunze azagirana isano y'ubucuruzi cyangwa se y'ubuzima n'abantu bo mu isi. Agomba gukorana n'abazi ko Imana imwitegereza. Ntagakwiriye gukoresha iminzane ipfuye cyangwa ibipimo biciye ukubiri kuko ibyo bintu ari kizira ku Uwiteka. Mu bikorwa byose by'ubucuruzi agirana n'abandi
umukristo akwiye kuba icyo yifuza ko bagenzi be bamutekerezaho kandi ngo ibikorwa bye bigomba guhoyorwa n'amahame yera kandi ntago azakoresha uburyarya ntago azagira icyahisha ndetse ntago azagira icyataka icyasigiriza birashoboka yuko yageragezwa cyangwa akanengwa ariko ubunyangamugayo bwe bugomba kurabagirana nk'izahabu itunganye noneho bati ni umugisha kuba aribo bose agira n'isano nabo kandi ni umuntu amagambo ye atajya asharirira abaturanyi be ni inshuti n'umugiraneza wa benshi kandi abaturanyi be bishimira inama ze ngo ntago azakoresha abakozi ngo abambure ibihembo bakoreye bavunika akoresheje uburiganya igihe afite amafaranga adakeneye byihutirwa azayatiza utagize amahoro umugisha nk'uwe ngo nawe aba ari kuboneramo icyamufasha bati ntago azagura imirima myinshi ngo yuzuze ubutunzi bwinshi anyuriye mu ntege nke za mugenzi we ngo kandi azaba ingirakamaro n'ubufasha kuwo ari we wese ahuye nawe umukristo w'inyangamugayo ntabwo azungukira mu ntege nke no mu kutishobora kwa mugenzi we bati azemera ikiguzi kijyaniranye n'ibicuruzwa acuruza kandi ibicuruzwa bye nimba byagize inenge ntazabura kubibwira abakiriya be nubwo byamuzanira igihombo ni inyangamugayo mbese koko umugurishije ifu yaboze yagera mu rugo agasanga yaraboze mwajya mubana amahoro none sataye amafaranga muri kumwe ukayashyiraho akaguru akagenda umubwira ati huta imodoka itagusiga sibyo warangiza hakaba hari undi wakubonye yagera hirya akayabura bati burya niwe wayatoraguye mwabana neza ububyisho ubwo rero none se ugiye ku mucuruzi akakugarurira menshi warangiza ntubimubwire yaza kukubaza uti ntayo rwose ntayo wampaye rwose yarangiza akabimenya neza urumva utaremye urusika kubana n'abandi amahoro icyambere ni ukuba inyangamugayo kabiri ni ukumenya kubabarira abaguhemukira kumenya kugenza ute dutuye mu isi y'abanyantege nke dutuye mu isi y'abanyabyaha nta marayika duturanye nawe sibyo umugabo wawe umugore wawe umwana wawe umuturanyi wawe umuvandimwe umukozi wawe shobuja umuntu wese mubana mu buzima jya umenya yuko hari aho agira intege nke maze wige noneho kwihanganira no kubabarira abagenzi ute abaguhemukira muzasome mu gitabo cy'ibihamya by'itorero rya kabiri 131 ahavuze ngo urukundo rwa kivandimwe bati muri iyi si duhura n'ibintu bitandukanye ngo kandi tuzahura n'ibitwendereza ngo igihe tuzabyihanganira twiyoroheje tubyihanganiye tugenje ute twiyoroheje ni umukozi wawe ni umwana w'imfubyi urera yarangiza akagucira mu maso ukabona kumwirukana ntaho yakirira wari ufite uburenganzira bwo umwirukana ntugire itegeko rigukurikirana mu isi ariko wareba ubuzima bwe ukihangana ugenje ute wiyoroheje muri kumva mwababyeyi mwe ntago ari bya bindi udafite nyoko udafite so nta n'isambu zose barazigurishije basaza bawe barazigabanye barazimara wenda nta n'uwugira ntaho wakwahukanira warangiza umugabo akagukubita utese none n'imihangana ndajya hoya si uko uko ni ukubura kugira ahubwo kwihangana kuvuzwe ni uko wari ufite icyo wagenza ute wabikoraho kandi ntabwo ari wowe bigizeho ingaruka mu isi wenda ukazahanwa n'imana ariko mu isi nta ngaruka bigenze ute warangiza ukabyihorera wa mugabo we ni umugore uguciye mu maso akagukora mu itama ati ubundi se wantwara iki kandi imbaraga nawe ugenze ute warangiza ukareba ukavuga uti naba ntukishije imana ukabyihorera ubwo kumenya kwihanganira abagenzi ute abakubabaje ukamenya kubababarira ni igitabo cy'abakorosayi 3:12-13 mwihanganirana mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyapfa n'undi uwo muntu uzi kubabarira abamuhemukira nawe aba ari mu kayira akajya kubana n'abantu bose amahoro ariko iyo utazi kwihanganira abaguhemukira uzaturana n'umubyeyi w'umunyamagambo w'umunyamazimu wakubeshye 2:3 nurangiza umwimuke aho uzimukira uturane n'umurozi
nawe numwimuka uturane nundi uzaje usambana n'umugore wawe none ubwo uzaturana nande kwisi kumenya kwihanganira abagenzi ute uzaba uri umugabo ubona umugore wenda ateka nabi umwirukane uzane uteka neza ariko utukane umwirukane uzane udatukana ariko ajya gukubita ingumi none se uzabana nani ukwiye kumenya kwihanganira no kubabarira abakugirira nabi nibwo uzabana n'abantu amahoro icya gatatu n'ukumenya kugirira ubuntu abandi kugira icyo utanga kugira ngo kibe umugisha ku bandi byanditse muri iki gitabo cy'intekerezo n'iby'umwuka bihagaze neza urupapuro rwa 450 aha bavuga ngo ntitukabe abanyabuhahara bakabirije ngo igihe uri magana 450 ingingo ya gatatu turi ku ya gatatu n'ukumenya kugira ubuntu ukagira icyo wigomwa mu byari inyungu zawe ngo kibera abandi umugisha kugira icyo wigomwa mu byari inyungu zawe ngo kibera abandi umugisha byanditse muri icyo gitabo 450 ahavuga ngo ntukabe umunyabuhara ukabirije ngo igihe ugirana ubucuruzi cyangwa imishinga n'undi muntu ngo ujye wemera kari inyungu yawe gatoya ngo kabe indonke kuri we ngo naho nukomeza gukurikirana n'akanyuma ngo bazajya bavuga ngo uyu muntu n'indi manganya ngo mujye muba amaso igihe mufitanye ibintu mukorana ngo kuko ashoboye kukuriganya no kukuriganya yakuriganya ngo ariko n'umugirira impuhwe ukemera kugira kuhara kari mu nyungu zawe ngo izo ngo ubwo buntu ugize ngo buzakubyarira ubuntu ngo ariko ubuhahara nabwo ngo bubyara ubundi buhahara ngo n'ubugugu bukabyara ubundi bugugu mbese koko umuntu umwacuruzanyaga mwegeranye yarangiza akaba yagiye ukamugurishiriza 20,000 bakamuriganyamo 100 yarangiza yahagera ati rero nakugurishirije 20,000 mukubara 100 rikabura uti rero bipfa byakira urarimo ati rwose yandimanganije urarimpa ntago nena kubwengwa kuri manganye aya karigu ejo haje undi uragura iby 150,000 yakongera akagurisha ubuhombye ubudahombye wimye umwana w'ibiryo yarangiza uwawe akazasinzirira kuzuba warimye w'ibiryo umutura yapfa kuhamukura yarwara malaria ukazamuvuza byinshi waramwimye ibiryo biguze 200 ukabuhombye kumenya kugirira abantu impuhwe ukabagirira ubuntu nabyo ni inzira ijya kubana n'abandi neza mukabana mu mahoro reka kuko hari umushike mu kubana n'abandi neza mu muryango hari umushike ukomeye bantu b'Imana umuntu wese mu bana akeneye kugira akantu gutirimuraho ngo mubane amahoro mbese bagabo muri aha mukeneye kugira ko mutirimura ku badamu none se abadamu mwe mukeneye kugira ko mutirimura ku bagabo banyu mbese mubanye ntajya agura n'igitenge n'isahane ntayigure byose bikaba bikureba uri kumva byaba ari byiza ukeneye ko agenza ute umuturanyi wawe se ukeneye kugira icyo wamutira agikomeyeho ubwo nawe ukeneye ku bandi niko nawe bagenje ute bagira ibyo bagukeneyeho maze ukabana nabo mu mahoro ngaho reka muri iyi minota mike isigaye mu muryango kubana amahoro ni ikibazo abagabo n'abagore hari isomo nasomye muri Zaburi 133 rivuga ngo ni byiza ni iby'igikundiro ko abantu baturana bahuje mu giswahireho baravuze ngo ni byiza ni iby'igikundiro ko abantu babana bahuje ubwo bavuze guturana biba byoroshye ahubwo babana bagenje ute burya kugira ngo ubane n'uwo mubanye mu mahoro muhuje nabyo ni ishuri rikomeye bisaba ibintu 4-5 bikurikira ngiye kwihutamo kugira ngo dusoze icya mbere ni ukugira Imana nyambere mu rugo kugira ngo umugabo n'umugore babane mu mahoro kandi bahuje basabwa kugira Imana nyambere kuko Imana ariyo yabaremye n'izi byiza byababera byiza kutayigira nyambere byaba ari akaga byanditse muri Zaburi 127 umurongo wa mbere uwiteka iyo atari wowe ku rugo abarwubaka atari wowe baka inzu abayubaka babaruhira icyo ni kimwe byanditse mu bihamya by'itorero igitabo cya 2 urupapuro rw'150
ngw'imiryango abagabo n'abagore bagira imana nyambere mu migambi y'ingo zabo bakigisha abana yuko kubaha imana ryo shingiro ry'ubwenge ngo babazane umuryango mwiza mwisi noneho mbere yo kujya guhinga mbere yo kujya kuvoma mbere yo kujya gutashya mbere yo kujya gucuruza umurinzi ujyubanze ukabona umugabo wawazanye ibihumbi 50 ariko atinze umurinzi umenye ngo bizaba 500 hari n'indaye 3 bibe miliyoni na mukeba yagenze ute nibyo byiza mwababyeyi mwe noneho imana ibe nyambere umudamu nawe acuruje akagira byinshi ariko imana itabirima agasuzugura bari kenshi none mwa wa mugabo we yo mari yaryoha kugira imana nyambere icya kabiri ni ugukundana kwabashakanye nibyo byabasha kugira umumaro hari abantu bajya bashaka kugira ngo bishakire imari hari abarambiwe ubuzima bibagoye inkyoro ni nyinshi bikaba ari ikibazo undi nawe irari ni ryinshi undakeneye abana ahageze ntababyare ni ikibazo sibyo none imari hombye isura warebyeho arwayi kangirika gukundana byanditse mu Bakorinto ba mbere 13 umurongo wa 6 urukundo rwihanganira icya 3 ni ukumenya isano y'abashakanye abantu babana batazi icyo bapfana umugabo n'ubugore bapfana kuba ari umubiri umwe bikaba biruta isano ufitanye na mama na papa samaraso ababyeyi n'abana si bapfana amaraso ariko umugabo n'umugore we niki ubwo umubiri ugizwe n'amaraso nayo arimo n'amagufwa n'imihore n'imitsi n'ingingo n'ibindi ubwo si umubiri si uremereye noneho umugabo n'umugore ngo ni imibiri ngahe byanditse mu gitabo cy'itangiriro kabiri umurongo wa 24 nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata mbese ubwo iyo mvugo ntagipfobeje se na nyina ntagihapfobeje umuntu azasiga se nande abane n'umugabo we n'umugore we akaramata babe umubiri umwe byanditse muri Zaburi 95 umurongo w'icumi kubabyeyi ngo umva utega amatwi mukobwa wibagirwa ishyanga ryanyu n'inzu ya so turi kujyana none nta bantu bajya basenyerwa n'ababyeyi babo nta mubyeyi ujya uvuga ngo ntukaje ngo ngewe ngo ntukaje nkinisha rero ngo mfite iyo mvuka yemwe ababyeyi ntababivuga ubwo ntago bari wibagirwa ubwo ukibona hari aho uzahukanira ntago uragenze uti ukwiye kuba mu rugo rwawe ukabona ntaho wajya sinzi niba turi kujyana ariko igihe cyose ukivuga ngo mfite iyo najya di ubwo hari ikibazo ntago umubiri wari wabumwe noneho uwo mubiri umwe iyo sano bayirindira mu bintu bitatu icya mbere ni ukwemera ingeso ni ukwemera mugenzi wawe ku ntenge zidashobora guhinduka nk'uko ikirema cyemera urugingo rwacyo rwaremaye mbese twa turema tugendesha amaboko amaguru yaranyunyutse wamubwira ngo bagace ntiyakumva neza nawe ukwiye kwemera mugenzi wawe nk'akaguru kawe kagenze ute nimba hari n'inenge afite itahinduka uyemera utyo nuko umukosora ku byashobora guhinduka utamubabaje utamwandagaje utamwihimuyeho icya gatatu ni ukubikirana ibanga iyo yari ingingo ya gatatu ingingo ya kane ni ukwirinda gukorerana ibyaha kuko ibyaha birasenya byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe bwa kabiri urupapuro rwa 433 haranditse ngo ni igifaransa ngo icyaha kiravurunga aho kimakajwe mu mutima mu muryango no mu itorero ngo ingaruka zacyo ni imivurungano ni ukutumvikana ni amacakubiri ni ishyari ni urwango ngo kuko umwanzi aba ari uyoboye imitima noneho kwirinda gukorera mugenzi wawe iki icyaha nabyo byatuma mubana mu mahoro ingingo ya nyuma ni uko buri wese mu bagize umuryango yita ku nshingano zimureba umwana akumvira ababyeyi noneho agakorera na bagenzi be abana bagenzi be wajya gufura ukibuka gutwara niyo aba ari umuna bawe sibyo se wajya kwarura ukibuka yuko n'abakuru bawe nabo bagenje ute bari burye noneho umugabo nawe agakiranuka muri 5 ni umutwe ubwo kuba umutwe ni ukumenya amakene y'urugo n'uburyo yayakemura ubwo ni ukuba umutwe bazarya iki ihinga rirageza imbuti zavahe isambu yo guhinga izavahe bazambara iki ishuri rizariho iki none nibarwara bazavuzwa n'iki umugabo ari mu izo kingano ababaye umutwe
n'umutegetsi ni ugushyiraho amategeko meza ayobowe na Kristo mu rugo n'umuyobozi y'amategeko yashyize mu rugo ni ukuyashyira mu bikorwa bwa mbere ngo abayobora bamurebereho umuyobozi we nimundebereho sibyo ntabwo yabwira abo mu rugo kunywa amazi watayanywa nimba babwira kurya ikibisi ntabwo yabibanza bari bagikata igitunguru ngo basanga agejeje hagati oya ababyisha ananiwe kuyobora ntabwo yajya babwira ngo babyuke kare wabyuka saa yine ntabwo yavuga ngo gutaha mu rugo ni saa moya ngo wajya za saa tanu nta mpamvu zumvikana mu rugo noneho ikindi gikomeye ni uko abagomba kuba umutambyi agahagararira iby'Imana mu rugo noneho igiheruka ni uko abakwiriye kwita ku mudamu we noneho umudamu nawe afite bine bikomeye ari byo byanditse mu gitabo cy'imigani umugore w'imico myiza ninde wamibona muzabyisesengurira icya mbere ni ukumenya kwita ku mugabo haranditse ngo umutima w'umugabo wohora umwiringira kandi ntazabura kumukorera ibyiza iminsi yose akiriho ngo amenye imico yabo mu rugo rwe ubwo ajya amenya n'uko umugabo we ateye sibyo akamenya ibyo akunda n'ibyo yanga kugira ngo ibyiza bimukorere ibyo yanga nimba bitanyuranye n'amahame nawe abyirinde kandi ngo umugabo we nawe arahaguruka akamubwira ngo benshi bagenza neza ngo ariko wowe ugenje ute umudamu wabwirwa ibyo n'umugabo ninde ngo abadamu benshi bagenza neza ngo ariko wowe ugenje ute ubwo akwiriye kuba umudamu ariko ushimwa n'umugabo we ikindi cya kabiri inshingano ya kabiri ni ukumenya uburere bw'abana ngo atoza abagaragu be imirimo ibakwiriye ngo kandi itegeko ry'ubugwaneza niryo abumbuza akanwa ke iyo ategeka abana be ntabwo abategekesha inkongi ahubwo abategekesha itegeko ryiza riri mu bugwaneza noneho ngo n'abana be barahaguruka bakamwita munyamugisha n'abana be babikwita n'ibitutsi byawe n'amahane yawe n'ikibazo ni ukubana neza n'abandi noneho ikindi agomba gukora ni ukumenya imirimo yo mu rugo akayikora yishimiye ngo akora imirimo ye ayishimiye muri icyo gitabo muzabisoma ngo kandi abyuka butaracya akagaburira abo mu rugo rwe iyo mirimo irimo ibi bikurikira ni ukumenya guteka ibikwiriye n'igihe gikwiriye ni ukumenya gufura ni ukumenya gufunika gupfundikira koza ibintu ni ukumenya kuvura n'izindi nshingano zo mu rugo igiheruka ni uko atari umunyabute ahubwo ajya akora n'imirimo izanira inyungu urugo ababyeyi babaho ari ukurya no kubyara bikaba birangiye aba ari ikibazo ubwo rero akwiye kumenya imirimo yo gukora izana inyungu kuko bavuze ngo yitegereza umurima mwiza akawugura akawutezamo urutoki ku bw'inyungu zivuye mu maboko ye hepfo bati ntabwo arya ibyo kurya by'ubute ngo kandi ameze nk'inkuge z'abagenzi ngo abone imirimo ye imuzanira inyungu noneho yarangiza akubaha Imana kuko bavuze ngo uburanga ubutoni burashukana kandi uburanga bwiza ni ubusa ariko umugore ubaha Uwiteka niwe uzagenza ute uzashimwa ngaho reka Imana idufashe kugira ngo tugire ubukristo bushyitse kuko na Yesu dukorera arashyitse ijuru tuzajyamo rirashyitse nta kidashyitse kizaribamo tugomba gushyika mu mico tugashyika mu magambo tugashyika mu mikorere tukagira umutima uboneye kandi tukizera neza kandi tukabaho tubana n'abantu bose mu mahoro twemera kuba inyangamugayo kandi tukemera kugira icyo dutanga ngo gifashe abandi ndetse tukemera kwihanganira no kubabarira abaduhemukira nibwo tuzabasha gushimwa n'Imana n'abantu Imana idufashe kugira ngo dushyike kandi tuzabone ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu amen umukiza arahenda henda abanyara odokia mubemeri na miheruka imbabazi zikiriho Yerusalemu rambabaje kubwa kwangu mukiza Yesu Nonusiga yuru musaka kubwa kwirengagiza kwawe Habonetse imitwe ibiri umushingi yakubyandika
imico myiza tugira hano ku isi nidutegurira hazaza araho mu isi cyangwa se mu ijuru tuzahareshwa nuko twifashe ujya mu isi tunyuramo rimwe gusa n'amahirwe akabirabamo imico myiza tugira hano ku isi nidutegurira hazaza araho mu isi cyangwa se mu ijuru tuzahareshwa nuko twifashe ujya mu isi tunyuramo rimwe gusa n'amahirwe akabirabamo ku isi nta kidafite iherezo kandi kigiye nikigaruka nuvuye mu busarari ndahume ku bwa nyuma tabugarutsemo ku isi nta kidafite iherezo kandi kigiye nikigaruka nuvuye mu busarari ndahume ku bwa nyuma tabugarutsemo niburi nkumi jya wirinde ikintu cyose cyatumurira y'ubukumi kuko ayo marira adahozwa iminsi yose yo kubaho kuwayarize akanya gato gusa kuburangare gakamye icyizere cy'ubuzima niburi nkumi jya wirinde ikintu cyose cyatumurira y'ubukumi kuko ayo marira adahozwa iminsi yose yo kubaho kuwayarize akanya gato gusa kuburangare gakamye icyizere cy'ubuzima ku isi nta kidafite iherezo kandi kigiye nikigaruka nuvuye mu busarari ndahume ku bwa nyuma tabugarutsemo ku isi nta kidafite iherezo kandi kigiye nikigaruka nuvuye mu busarari ndahume ku bwa nyuma tabugarutsemo buri musore wese niyumvi na mituruka mu byanditswe byera jya wirinde icyatuma ababyeyi bawe bikorera amaboko ku bwawe kora ibyatuma bagira ihumure n'icyizere cy'ejo hazaza hawe buri musore wese niyumvi na mituruka mu byanditswe byera jya wirinde icyatuma ababyeyi bawe bikorera amaboko ku bwawe kora ibyatuma bagira ihumure n'icyizere cy'ejo hazaza hawe mana turagusaba imbaraga twebwe ubwacu ntacyo dushoboye imyaka turimo ifatanije n'isi byaza duhindura ibyo manzi mana turagusaba imbaraga twebwe ubwacu ntacyo dushoboye imyaka turimo ifatanije n'isi byaza duhindura ibyo manzi tugusabye ubufasha twizeye ko mu izina rya Yesu tuzatsinda tugusabye ubufasha twizeye ko mu izina rya Yesu tuzatsinda